Aravuza iya Gihogwe. Tuzi ko hari benshi bafite ishyushyu ryo kumenya insigamigani zo mu Rwanda n'ibirari byazo. Ubu rero njye gacamigani kakandi kanyurangabo kanyarwanda kazira gusobanya n'ibirari, tubashyize igorora nimwimara amaniga. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twe twahisemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za kinyarwanda, tutirengagije ko uko isi iri kurushaho gutera imbere ariko bamwe barimo gusiga gakondo bakironderamo imico mvaburayi, baba babizi cyangwa batabizi. Umuco ni ururimi, ururimi ni umuco. Ese nibutse ko agahugu katagira umuco gacika? Singaye wavuze ko utazi yava atamenya n'iyo ajya. Mbaye ikaze rero kugira imana, muraho neza ariko. Banyarwanda, banyarwandakazi, nongeye kubaramutsa, nimugire amahoro, imana n'amafaranga. Njyewe baramutsa ndi umusizi Rutikanga rwugugaca mudatinya urugamba, singwa birasingirwa n'ugugondeza bukina ndeka agapfubyi karerwa n'utundi. Ibirari by'insigamugani, aravuza iya Gihogwe. Uyu mugani bawuciye wumvise umuntu yarikokeye atabaza avuza induru ndende, nibwo bagira bati aravuza iya Gihogwe. Uwakomotse kuri Gihogwe w'umugaragu wa Ruganzu Ndoli ari i Remera rya Bazankuru mu mukindo wa Makwaza ho mu Ndara i Burwi ahahoze ari Butare, ubwo ni ahasaga mu mwaka w'1500. Uti byagenze bite? Gihogwe uwo yavugije induru ndende atabariza Ruganzu, ingabo za Nyaruzi zimukubiye mu mukindo wa Makwaza aho yari amaze gutsinda shebuja wazo Nyaruzi rwa Haramanga. Nyaruzi yari afite umugore mwiza cyane mu bagore beza bariho icyo gihe. Bukeye Ruganzu ashaka kwibanisha nawe, akajya amwohereza intashyo n'utundi tuntu twiza byo kumwimenyereza kugira ngo azabone uko bashyikirana. Akomeza kubigira atyo bimara igihe kinini, ndetse akamutumaho agira ati nugira icyo ukenera ujye ukintumaho. Uwo mugore nawe rero akajya amutumaho anamutashya. Hari umugaragu rero wa Ruganzu bajyaga batuma bombi, niwe wari umunyamabanga wabo bombi. Bukeye Ruganzu atuma kuri uwo mugore agira ati tuzahereza hehe gutumanaho nitubonane? Mbese ntumenya kujya iwanyu? Nuko uwo mugore rero nawe yaje kumuha uburyo bukwiye bwo kubonanamo, aramubwira ati Nyaruzi arinda kujya guhiga kandi arara ingando bikamara iminsi, uje rero muri icyo gihe twabonana nta kibazo, ariko rero ukaza wenyine rwihishwa, kandi wajya kuza ukantumaho kugira ngo nitegure. Arongera kandi ati umuntu wanjye w'umunyamabanga azakungezaho ku buryo butazwi. Nuko Ruganzu rero amaze kumva iyo nama arayishima, atuma wa muntu asanzwe atumayo ngo ajye kuneka igihe Nyaruzi azagera guhiga. Uwo muntu rero arahaguruka ajya kwa Nyaruzi, aragumya yiyandagarira muri iyo misozi yo hafi kugeza igihe Nyaruzi yagiriye guhiga. Uwo munetsi rero abonye Nyaruzi ahagurutse mu rugo, nawe arahaguruka ajya kubwira shebuja inkuru nziza. Amugezeho asanga ari mu ihaguruka ava mu Bugundi ho mu Bwishaza ajya guteranya agakecuru n'umuhungu we Rubuga ku ruhimbi rwa Nyundo hafi ya Nyakibanda, ubwo ni mu Nyakare. Umuntu rero yaraje abwira Ruganzu inkuru avanye kwa Nyaruzi ati yahagurutse ejo bundi ajya guhiga, ahasigaye rero ni ahawe. Nuko Ruganzu n'ingabo ze bakomeza urugendo berekeza mu Bisi. Bageze kuri Huye bagandika munsi yayo mu ruhande rureba mu mvejuru. Ibyo gutera kwa Nyagakecuru byihutihuti ntibyaba bikibaye kuko Ruganzu yari amaze kugira imitima ibiri. Ubundi we ubwe yumvaga ko akwiye kunyarukira kwa Nyaruzi akajya kwiramukanyiriza n'uwo mukobwa yari akeneye cyane, kandi rero yabonaga ko nazarira ntagende vuba Nyaruzi azahiguka umwanya wo kujya iwe ukaba urabuze. Niko rero kwigira inama yo kubanza kunyarukira kwa Nyaruzi mbere yo guteranya agakecuru. Iyo nama ayikora rwihishwa ntiyagira uwo ayibwira. Icyakora ararika bamwe mu bagaragu be harimo Mitima Igwanye n'umugaragu we Gihogwe, arababwira ati muzinduke kare cyane hari aho turi bujyane, ariko rero ntihagire uwundi n'umwe ubimenya. Ngaye nguko yaje kubwira abanyanzoga ati mushyire inzoga mu gicuma muze kuyimera Mitima Igwanye. Arazinduka abaka icyuma cy'ingogo n'inkoni itagegemye, abwira Gihogwe ati nzanira inkoni n'itabi maze uze tugende. Mitima Igwanye ajya kwaka inzoga, Gihogwe nawe ajya kwaka itabi, ariko bombi batazi aho bajya. Nuko rero bashyira nzira baragenda, bagenda berekeje mu mvejuru. Bigiye kugeza nimugoroba. Baba bageze mu mukindo kwa Nyaruzi. Wa mugaragu Ruganzu asanzwe atuma yari yarayamwohereje ngo amuvunyishirize. Ubwo rero yari yamuteze areba aho aturuka. Amubonye abimenyesha umuntu wo kwa Nyaruzi w'umunyamabanga w'uwo mugore, ajya kubwira nyirabuja, maze baritegura. Buba burije, Ruganzu bamwereka aho anyura, nuko ajya mu rugo arakirwa ariko rwihishwa. Nuko Ruganzu abonana n'uwo yashakaga, bombi barinezeza iryo joro ryose. Aho bukereye yagumye mu nzu yakiriwemo kuko yashakaga kugenda bumaze kwira, mbese nk'igihe yahagereye. Bigize bitya Nyaruzi arahinguka, abantu bo mu rugo n'abari ku karubanda bumva amahembe aravuga yikiranya hirya no hino, baravuga bati: "Nyaruzi arahigutse." Mu gihe rero bagishigukiye iby'umuhigo, Ruganzu ariyorobeka aca mu irembo ry'igikari, atunguka inyuma y'urugo, anyura mu mihana iri hafi yo kwa Nyaruzi, maze aragorora. Ba bandi bazanye nawe baramukurikira, ariko babura inzira ngo bagende, kuko mu mpande zose hari haturutse abantu bahigutse. Niko kwigira inama rero yo kwivanga n'abahigi, ariko kwari ukwanjwa kuko batari bafite imiheto nk'abandi, gusa bari bafite amacumu masa. Nuko hagati aho ngaho Ruganzu yigira inama yo gukeza Nyaruzi, maze yihindura umuntu uvuye kwa Ruganzu acitse, akomeza kugenda abaza aho Nyaruzi aherereye, barahamurangira maze aragenda. Ari hafi yo guhura nawe, ahura n'abantu bikoreye impongo bishe, arabasuhuza, ababaza uwayishe, maze baramumwereka. Ruganzu yaramushimye, maze amukora no mu ntoki, amwaka umuheto n'imyambi ngo abirebe, undi arabimuha. Ruganzu arabyitegereza arabikunda, gusa ntiyabimusubiza, ahubwo arabikomeza, ndetse ava no mu bandi agana aho Nyaruzi aturuka. Abahigi rero baramutangira, maze bamwaka umuheto wa mwene wabo, nawe arawubima, bituma rero haba urusaku runini bashaka kurema agatambara. Nyaruzi rero yumvise urusaku, ashyirayo amaso, abona abantu babyaye imvururu, arababwira ati: "Nimumpamagarire bariya bantu mbabaze ikibateye uriya muvurungano." Nuko barabahamagara baraza, arababwira ati: "Ni ibiki ko ndeba mutungana?" Babimutekerereza uko biri. Abaza Ruganzu ati: "Wowe se wa mugabo we, urabivugaho iki?" Nuko Ruganzu ati: "Aba bantu ni abasazi. Ejo bundi nibwo nageze ino mvuye kwa Ruganzu, ubwo yashakaga kunyica, nza nkucikiyeho kuko uri umwami muri iki gihugu. Ngeze iwawe rero nsanga udahari, wagiye guhiga, mbona ko ntakwicara aho ngaho ntegereje igihe uzahigukira kandi ntanakizi, ahubwo mpitamo kugukurikira. Ngeze mu ishyamba rero ngira ishya, niciye impongo, none dore barashaka kuyinyamburana n'umuheto wanjye." Nuko abandi batera hejuru bati: "Arabeshya, arabeshya, arabeshya." Icyakora rero amahirwe ya Ruganzu ni uko ari nta muntu n'umwe wari umuzi muri abo bose. Nyaruzi rero yumvise ko uwo mugabo yaje kumuhakwaho kandi aturutse kwa Ruganzu, kandi yari amaze n'iminsi yifuza kumenya ibyo kwa Ruganzu, abwira abo bantu ati: "Urwo rubanza ndarukiriza iwanjye, ngaho nimuheke iyo nyamaswa n'izindi zose." Nuko baraheka baragenda. Bigiye imbere, Ruganzu yegera Nyaruzi aramubwira ati: "Niko se nyagasani, ubu ko ugera iwawe abahigi bakagukinira ibikino by'umuhigo, byarangira ukigira mu nzu n'abatware bawe, cyangwa se ukiryamira kuko unaniwe, wenda nkanjye waje ndi impunzi kandi ari wowe mpungiyeho, ari nta kintu uretse ko ari wowe niringiye muri byose, aba bantu ntibatubisa maze nkakubwira ibyanjye ukarara ubizi?" Nuko undi aramubwira ati: "Ngaho nibajya imbere batubise umbwire." Nuko abantu barahita babacaho bajya imbere, Nyaruzi na Ruganzu rero basigara inyuma bagenda buhoro. Ruganzu aramubwira ati: "Umugore wanjye n'utwana twanjye nasize mbahishe mu macuti yo ku nkiko, kuko ubu Ruganzu amenya aho bari nabo bajya mu makuba, kuko basigaranye abana b'umugome. Kandi rero ubwo namucitse niko banyita umugome. None rero ndagusaba ko wansemberera ukampa abantu bo kumekera utwana dutoya, nkabazana nkabakwegereza, maze ahasigaye ikizadutunga ni wowe ukizi." Nuko Nyaruzi arabyemera, nawe amubaza ibyo kwa Ruganzu mu magambo makeya, undi arabimubwira. Ubwo rero hagati yabo na rubanda ruhiguka hari akarere, kuko bari bataraheze ishyamba neza. Bamaze rero kugera mu duhu tw'ingohe z'ishyamba, Ruganzu areba hirya buri muntu, areba hino buri muntu, abona ko hari akanya gahagije ko kumwica, niko gutinduka rero aramucakira. Amukubita hasi, amusogota cya cyuma yagendaga agegenesha inkoni ye. Nuko Nyaruzi rero amaze kugwa, sinzi uko umwe mu bahigi yakebutse areba aho umwami ageze, abona Ruganzu amudundaraye hejuru, abona amuvuyeho rero arirutse. Nuko umugabo induru ayiha umunwa: "Rubanda, rubanda, wa mugabo atwiciye umwami!" Nuko Ruganzu afumyamo. Gihogwe na Mitima Igwanye bamwirukaho nk'abamwirukankana. Abantu bose rero bahigutse bamuhombokaho, baramwirukankana, baramutangatanga impande zose. Abuze aho yamenera rero ngo abacemo, ahungira mu gashyamba k'umukindo. Ubwo bwari bumaze kugoroba. Nuko abantu rero bagota ku gashyamba impande zose, barahwanya. Ruganzu yaje kwibaza ati: "Kugira ngo nzatabarwe nuko nashaka uburyo bwo kohereza umwe muri aba bantu turi kumwe akajya kuntabariza." Nuko abwira Gihogo ati: "Ukomere ube umugabo rero shahu, ngiye kukugira impuruza, uce muri bariya bantu ujye kuntabariza Ibisumizi." Ibisumizi ni ingabo ze babyirukanye nk'ayo ngoko. Nuko rero abwira Gihogo ati: "Kugira ngo tugere kuri icyo gitekerezo, reka dusenye inkwi tuzigukorere, ariko turabanza tugukubita iminyafu, maze ubacemo wikoreye inkwi, ufite n'imibyimba y'inkoni ku mubiri. Kandi rero nitugukubita ujye utakugira uti: 'Ni mu ntabare mwokagira Nyaruzi mwe.'" Baje gusenya inkwi rero, barazihambira, bahambiriramo n'icumu rye n'imyambi. Barangije baca iminyafu, baramukubita. Bamukubise arataka cyane, aravuga ati: "Nyamuna mwokagira Nyaruzi mwe, ni mu ntabare, baranyishe, baranyishe!" Bati: "Komera, komera, komera!" Bamukorera inkwi, abavamo yiruka aragenda. Ageze rero muri ba bandi babakubye, abacamo, bagira ngo ni uwabo, kuko barebaga inkoni zimugaragara ku mubiri kandi bareba yambaye ubusa. Babona ko rero bamucuje nawe kandi ariko abibabwira, baravuga bati: "Genda uture izo nkwi, ushake n'icyo wambara, maze tujye kuguhorera." Baramubwira bati: "Kandi ahubwo turaritwikira ishyamba ye." Nuko Gihogwe rero amaze kubacamo ariruka cyane, yigiye hirya, inkwa zikubita hasi, avanamo imyambaro n'icumu rye, arenura, agenda. Uwo mugoroba wose arakomeza, ntiyacogoza imbaraga. Yageze ku mugezi witwa Kabogobogo, hagati ya Nyunge na Bazankuru, asanga uruzuye. Yurira igiti kirekire cyane cyari hakuno kuri Remera rya Bazankuru. Akigeze mu bushorishori avuza induru ndende. Ubundi rero uyu yari asanzwe agira ijwi ryiza, niwe waririmbiraga Ibisumizi mu mihigo. Arakomera cyane ati: "Nimuvune Ruganzu, nimuvune Ruganzu, nimuvune Ruganzu!" Nuko akomeza atyo bishyira kera. Aho bigeze rero, Muvunyi asohoka ajya kunyara. Ageze hanze yumva induru, ariko y'akajwi kangana n'ak'umubu cyangwa umuyugiri, kuko yavugiraga kure cyane. Ubundi urumva ko ijwi ryavaga ibaza nkuru rikagera mu Gako ka Huye mu Busanza, aho Ruganzu yari asize Ibisumizi. Hagati aho ngaho rero hari imisozi itandatu: hari Nyange, Kibirizi, Cyarwa, Tumba, Butare na Rukira. Muvunyi rero yumvise iyo nduru, abaza abandi ati: "Ruganzu twamuburanye nande bajyanye?" Abanyanzoga bati: "Yajyanye na Mitima Igwanye na Gihugwe." Muvunyi ati: "Namwe rero nimuze mwumve iyo nduru, ni nk'iya Gihugwe, nako iryo jwi nirye, nta wundi rega." Nuko bahurura ubwo ngubwo, biruka bagana aho induru ivugira. Umuhungu wa Ruganzu Semugeshi wari waratowe mu mutwe witwa Baganda abarusha imbaraga, arabasiga, abanza kugera kuri Gihogwe i Remera. Nawe rero asanga Akabogobogo icyuzuye, ashaka kuwusimbuka, asanga ari mugari, ariko apfa kwihara arasimbuka, akubita amavi ku nkombe yo hakurya. Amacumu n'ingabo yari afite bimushiguka mu ntoki, birabarara, bigwa imbere. Nuko afata ibyatsi byo ku nkombe maze arakuka, atoragura intwaro ze, asanga Gihogwe. Yamubajije ibyo ari byo, Gihogwe abimubwira mu magambo make ati: "Ihute, ushigaje imisozi ibiri gusa maze ukahagera urangije uyu nguyu turiho." Nuko rero Semugeshi yongera kwenura. Hashize umwanya Muvunyi nawe agera kuri Kabogobogo, ananirwa kuyisimbuka kuko yari yuzuye cyane, dore ko yari amaze kubijigija. Agize amahirwe rero abona igiti cyari ku nkombe y'uwo mugezi, cyari gisigaranye nk'imizi ibiri gusa ikiri mu butaka, iyindi yareretaga mu mazi kubera ko ubutaka bwari buyifashe bwari bwaragiye butengurwa n'amazi. Maze rero akika ikirenge, ati kuri icyo giti umugeri. Kirarimbuka, kiragwa, kirambukiranya no hakurya. Maze rero acyambukaho, agera aho Gihogo yari ari, nawe amubaza ibyo ari byo. Undi nawe ati: "Ihute, Ruganzu bamukubiye mu mukindo wa Makwaza." Nuko rero Muvunyi ariruka, akomeza iya Kibayi na Runyinya. Umuseke utambika akandagiye kuri Nyabisagara, ariho umukindo w'Amakwaza, asanga Semugeshi yawugezeho kare. Abandi rero baje bakurikiye Muvunyi, bambukira kuri cya giti, bamwomaho. Ruganzu rero yumvise imirindi y'ibisumizi, abwira Mitima Igwanya ati: "Reka twegere ababisha, ndumva ikiriri cy'ingabo kigeze hafi, hati ibisumizi bitaza kudutanga kwica." Ngaye nguko, baseruka mu ishyamba buhoro buhoro. Hasigayeho gatoya ngo barasuke imusozi aho ababisha bari, yumva umuhungu we yirahira ati: "Uwo muyenzi wa Kaburabuza akabitambara, ndi umutware w'Abaganda." Ruganzu arahimbarwa ati: "Naho umutara waratinze." Mitima Igwanye rero yaravuze ati: "Nibura n'iryo ndarimenye, mukuriye ubwatsi." Iryo rero yavugaga yamenye ryari ibanga ryo kuraga Semugeshi ubwami. Semugeshi rero arakomeza arica, ariko yivugaga ati: "Uwa kabiri wa muyenzi wa Kaburabuza akabitambara, ndi umutware w'Abaganda." Ati: "Uwa gatatu wa muyenzi wa Kaburabuza akabitambara, ndi umutware w'Abaganda." Akomeza atyo, agejeje kuri batandatu, Muvunyi barahageze, nawe arirahira ati: "Uwo mugabo utuma zijya mu itorero wa Rwitega." Ruganzu aramucubya ati: "Umburije umwana kuzima yambaye umudende." Ubwo ni ukuvuga ngo yagombaga kureka umuhungu we akica ababisha nibura barindwi. Nuko rero ibisumizi n'Abaganda baba barahasesekaye, icumu rirahuga. Ruganzu na Mitima Igwanyi bajya mu bandi, bararasana, ibyo kwa Nyaruzi biracika, hapfa abantu n'abandi, birayoba cyane. Bakomeza batyo rero, baterana Nyagakecuru. Ruganzu amaze kumwica ati: "Reka ntere n'amanda hande mvire ruhande rimwe." Nuko nawe rero aramwica. Maze rero ya nduru ya Gihugu yabaye impuruza, yamamara ityo mu Rwanda. Abanyarwanda bakumva umuntu uri kokeye cyane avuze induru ndende itakamba, bakagera bati: "Aravuze ya Gihogwe." Kuvuza ya Gihogwe ni ugutabaza ikubagahu n'induru ndende. Ngaye nguko rero, ndabashimiye. Wibuka gukanda subscribe, like, cyane cyane share, usige n'igitekerezo muri comment box, kugira ngo niba ari n'insigamugani wifuza ko tuzagusobanurira ubutaha, tuzayisobanurire rwose nta shiti. Ngaye nguko rero, n'umusozi Rutikanga Rwogugabicu, ndabakunda cyane, nimukomeze mutengamare.